Uyu ni wa muhungu wawe Justin uzarambika intwara ruka hambwe RIP ku banyakiwiye, let's do it baby. Yeah Yegera ufumbatire nuko nanjye ngusatire naweza kundutira ivyo nkorera biranyura zaponi iruhande baby niyo ndahiro nkurahiye. Naraye ndota nsezerana mu rukundo mwari nakunze ambyarira ibibondo nge nawe tuberewe nk'uturabyo tw'umuhondo imirya inshuti impande yacu ku murongo ni wowe watumye numva ko ndi umuntu muzima ibudomina mu kibanza cyenge cy'umutima nturi nk'aba bandi bankunda barimo babyina nkora unyeganyega nk'umwe nuri kumwe na nyina ntuma ni yevu ryama hafi ndakurabira turirimba indirimbo zo ku munsi wo kurahira wasanze mbabaye unyege rumbwira uti baby nikina gukorera cyatuma uzura mwepi sinzi ukubikora sinzi ukubishobora mbanze ukuntu umwenyura bituma nakurekura hari mpamvu nyinshi zibitera umutoma wawe unterura tuma ndana kwizera yegera umfumbatire nuko nanjye ngusatire naweza kundutira ivyo nkorera biranyura mbwira imana yanjye mbega nzashobora gushitsa isezerano ryanjye icyo mbona kure yanjye nkibona iruhande rwanjye umwana kenka azacunga umutungo wanjye alfa na omega nimara gupfa uzacunga ubwami bwanjye niho nifuza kuzaba ntukagire ubwoba mu rugo kubizaba icyo abona kiba imana nitegura ibizaba icya mbere duhuze twirinde amahane twubahishe isezerano ryo tuzaba twarahanye umbere ukuguru nanjye nzakubera ikirenge tumushinga nawe nk'utumuziranenge uzariramba bara nk'imvukane zitwa impanga nzakora nshakwishime yaba ijoro n'umuyaga sinzaguta mu kaga mu byago nzagutanga utanze guka nzaba intwari yawe maze ukumve yegera umfumba